Yatigita yewana ibyitayeho byatari pe, nyine atigita ibyitayeho. None akantu noneho kananciranye, ewa nimba cya kikinga ngo ni potential, niba hari akantu gifite mu kanya, ariko ndajya kugihiga tu, ndajya kugihiga, ndajya kugihiga. Ariko sha niko Chris. Karame, vieux. Ha meze twagipetiwe. Vieux, nari ndimo ndifunga nyine, nawe urimo urabibona. Maze kwigira ibanga, ah wagisaza. Vieux, urambona? Umva wagisaza, kombo umaze kwigira igisaza neza kandi nzi kuri igipeti. Vieux, ejo bundi se ugiye kunsabira umukobwa? Kongo iki? Nose do nanifunze, maze baba bambwira ko turi bugende, none urimo uravuga gute? Wagihuwayo kigihwinyira. Basha. Kimwe cy'igipeti. Ngiye do, ngiye kubwira murumuna wanjye asigara ari gupiga, ahubwo njye nawe ducomoke. Byagenze bite? Sindagusabira, sinzi naho ngusabira. Ako vieux, kwa potential ntago hazi, dore nari nanifunze kandi nari nzi ko ubizi. Ye, cya kinure kiba cyabaga Uganda cyaje. Cyaje mbashabiye. Cya kinure. Ya, nawe ndakuzura igishira mwa. Ntabizi se, nanjye sinjya nikoraho, vieux. Cya inyundi wacura yanjye nta ewana yakoze umuti pe, yakoze umuti mwa. Ibaze nawe, Urabona vieux. nakubyeho, Okay, vieux. Ariko rero, noneho n'abasitari bo uncakire ka kantu. Uncakire ka kantu nyine. Umva, bya bisazo bya kera uzi ko byitwazaga akantu, nawe ushaka akantu. Ndabizi, vieux. Genda, genda. Akuma, ahubwo reka njye kureba murumuna wanjye, mbanza atige mubwiye Umva, asigara apiga. Genda umubwire apige ka kunga k'umuriro, ndaje twineneke. Hey. Genda, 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 genda sha. Ah, musaza, bimeze Eh, bite? salamu, Murumuna salamu. wanjye. Hey. None se mari? Mama wanjye yaranconesheje, arambwiye ngo tika ka kawunga k'umuriro, turaje twinene. Ndakavura gashaho. Ah, mama mani, ndaje tunanure mu kanya. Asimana mbona uko mwifunze mu gihe. Eh, ntabwo uri kubibona se? Mba nifuza, mani, ngiye kureba icyana cyo kwa potential. Cece cyavuye Uganda mari. Oh, no. Ndaje twineneke. Ntari. Yes. Oh, yeah. Ubu ndaje ntegereze kamanza mbaze umukobwa wanjye ari gukomeye. Chance. Karame, papa. Ava hano mujya hano ko mubwire ejo wejya papa wawe. Amakuru se? Ni meza. Wowe ngo bimeze bite? Ubwo nyine uno munsi kabisa baraza kunsaba. Baraza kugusaba? Yee. Ese kare ba bahungu bameze neza, atari ba bandi ngo ni abarokore, ngo ntabwo twanywa akantu? Umva, ni abakire, mbese ni n'abantu b'amabogari, ngo bameze neza cyane. No. Bazana inka zingahe? Ni inka eshanu. Atari ba bandi baza. Abandi bazana inka imwe, ariko njye baranywa eshanu. Atari ba bandi bambwira ngo barazana inkoko iki, ibyo ntabwo byari kubidegera. Umva, inkoko ntabwo bayizana, ni inka eshanu, bamenya ko ari Tebuka mwana, tebuka, twacitswe mwana, amasaha yagiye. Yego vieux, twihute ahubwo. Ariko ndi cya gipeti wibutsa kukibwira ngo gisigare ki? Nta kibwiye, giteka akawunga k'umuriro, ngende twinene. Ndamutse nje ewana nkabura icyo ninenekaho. Namunanura mu Wowe bwenge. wanambona. Wakoze. Vieux, tugezeyo. Hey. Aya. Wakoze cyo. Niko. None se maze mubwire Banatwitse. ngo wagisaza none se mwa iyi ni iyi ni ivuye kuri Karibu iwanjye, iwanjye wicaye. Babonye ko mba nahisemo neza sha. Nubwo wicaye ku meza, ariko wemye ni wowe, ni wowe sha. None se sha kaba kwimiza sha, ese mwuba iyo ngo mumeze? N'ubundi imirimo. Imirimo. Akantu wandusha amana. Ntabwo burira ikizi, usibye ko bamubwira umwana atumye amakaziye, ni namutumye amakaziye 82, none yagiye azana makeya, azana 92. 90. Bawihanganyeho gato, atashye yaza. Vieux, vieux, witonze, mu kanya turaje tunanure. None se iki gishirira mwana we none kugishaka niwe kiraje, cyacecetse mwana, cyacecetse cyane. Ni wese wamukunze. Vieux. Nabwo ufite umugore. Mba cyo ipeti cyanjye nyuma. Nahisemo neza. Akose kosha wagipeti. Uyu niwe wawe wambwiraga se? Niwe nakubwiraga nahisemo papa uvuye mu bihugu byo hanze ejo bundi. Noneho rero potential Eh. ntakivuye kumvikana. Jyewe nje kugusaba umwana kino kimwe cyawe. Witwaje iki? Igishira cyanjye cyangwa ko cyakuze kimwe cyawe. Kugira ngo Cyaragipofotse, turashaka kugitandukanya. Yaragipofotse. Yes. Ariko man, ubundi bya bisaza bya kera byajyaga biza gusaba cyitwaje imisururu n'iy'inzabo. Ariko jye mwana, hano nitwajemo akantu mwana. Nitwajemo akantu kayatwa abantu ingana. Akubwira nakubwira ari iniga. Ahubwo nta kabiri kimana. Kanini cyane ibyo yako gusa. Kuba n'umwuka wenyine uhagije, akantu kaba kari mu mana. Kaba kari mu mana. Oya, nta Ntacyo. Ni iki cyiza cyo kugira ikiganiro? Twari tuba twayiteganyije. Ujye mwiteganyiriza. Twariteganyije. Agashaka ntukayikundira, ntukayikundira ayifata. Wajua. Ito nyine umukobwa wanjye ndamuguhaye. Uramumaye. Ndamuguhaye. Abantu dukunda kwiba kuva kera bajya kunywa ibitabi. Wambwiye kera, wambwiye. None se mbura mureza. Wabwiriye yakurara ikaza tukaririmbira ko Kera ubundi kera nari pasiteri, nawe mperuka warigisha. Reka mwana, ibintu tuzirangirize. Hari ababishyigikiye ko nakodesha. Hariya ni new dance. New dance sha, new dance. Muze hano mujya mwiza muri kasitayiro, kandi umva uzane imiti tugiye gukora. Hano urabizi kino gipeti cyanjye cyakopfotse kino kimwe. Noneho sasa ubu tugiye gukora ubukwe, murumva? Uzaza n'ikintu bakeneyeho ni ka muzika ma Ka muzika. Y'umuriro. Y'umuriro ma, umuriro. Mwana. Aho uzakijyanye ma Ibara gitwaye ubu nacyo cyagiye gukora kuri mazi sekunde mu Yabawe yabuzemo. Batangiye bakandirimbira iyo ndirimbo. Mujye tubikora. Kubyina mwana. Njyewe noneho ko ari pasiteri, we ntabwo tubaza, nawe tuba tunabasezeranye barimo bararirimba. Nawe urashobora kubatisha. Twagiye ye, muhagarare aho ngaho rero, muhagarare. Twagiye. Mutangiye. Twagiye. Abakobwa bafite ubushyuhe. Umva mwana wanjye, ntabwo naguhera ku bashyuha, ubushyuhe Umuhoza wanjye wanjye. No, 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 no.